Ahubwo uranyibukije. Ako se woma, ubwo bambwiye ibitendo byawe nyine, nanjye simbyiteho cyane, ariko barambwiye ngo sigaye warananiranye. Sema ari dedi cyana cyiza wagira nimba nsigaye nsoma no ku gacupa inyoto nka. Uri umusilamu? Ese kuba umusilamu bivuze umuntu kugira akantu afata? Akoma nawe urakabye. Reba noneho ukuntu uba wambaye ingofero, noneho wakambaye za zindi za gutya. Nyuma ni ukugira ngo nisange mu rubyiruko ndetse no mu bandi bantu bo hejuru. Ubu ningerayo nshobora gufata iyi ngofero bitagifite mwahita gitsinda. Utanasokoje akoma oma, turi inshuti, ariko ibintu Ako nzabireka. kantu nawe ubuzanyemo isesereza. Ko mudugu. Karame. Iyi nama se wateguye noneho ugiye kugezaho iki abaturage? Iyi nama insanganyamatsiko ni uko akazi kakozwe neza, akazi mwagakoze neza nk'ubuyobozi, ariko abayobozi baraduhamagaje, sinzi icyo bagiye kutubwira, ariko njye numva ari ikibazo cy'umutekano. Ariko ikibazo cy'umutekano cyo cyarakemutse, umutekano umeze neza muri aka kagari. Nanjye numva rwose bijyanye n'ibisambo byari bituzengereje byaragabanyutse. Kwaratinda korotirida ngize amerwe ndakwiboneye shinga aho mpembese niko korotiri. Ibiki matiri? Mani ko papa bebe wanjye niko ariko inshuti ni Yesu koko, urandebera ukuntu kari kwitangarishwa de. Umva nkubwire matiri, nta muntu ugira umugabo ku giti cye, ntibinabaho ntibishoboka. Ushatse kuvuga iki? Bana Ushatse kuvuga Wishe iki? yuko papa bebe nawe agomba ibibi. Reka reka reka. Indaya Kigali mbaya. mushayi wanjye, uramenye papa bebe ni uwanjye, kandi ibi bintu aba ari ubwa nyuma mbikubwiye, turumvikana? Ntabwo twumvikana kuko wisamye wasandaye. Ibyo bamubwire rero, biriya bintu birakemukira muri nama tugiye tugende, ariko umva bitakemuka ndakwikorera papa bebe wanjye, umva nkwihanize tugende. Erega matirida, wowe tuzi utekane, kuko papa bebe yaje ntamuhamagaye, icyongeyeho yagutaye uhari, yagutaye ureba he? Ubwo ushaka kumara kara kagabo kangoni gasipari umva papa bebe, umva ari hariya, ngwino tugende muri iriya nama. Gusa amasaha ndabona yagiye. Ariko ndabona hitabiriye abagore, abagabo ntabwo bahari se? Ni inama ni iy'abagore gusa? Mu mudugudu wanjye abagabo barimo. Niko mwa bagabo mwe, ko mbona mufite amagambo kurusha abagore, inama ntibareba mwebwe? Mugaruka hano mwakavamo impyiko, mwicare hariya nawe handebera. Siko mujya amagambo nk'abadatekereza. Namwe mwahawe ijambo mu mudugudu no mu kagari, birenga akagari bigera mu murenge, birenga umurenge bigera ku isi yose. Mwebwe muhabwa konje mu gihugu nk'abandi bose, nkawe umwisilamu wacyohewe, icara hariya vuba nawe wumva inama, urandebera de. Ariko bya mudugudu nabyo biratukana. Ariko iyo nama nimba itarimo agaceri mutubwire tube twitaye hakiri kare. Ariko kuki uhora ushyira inda imbere? Ubwo hima umugongo. Akoma. Omari, omari, njye nimba ndimo kwisabira icyakura urimo kumbaza iki? Mudugudu n'akadake ntibabizane wirire. Kandi ubwo ngubwo baramutse babizanye inda yawe yari mu mugongo wahita iza imbere. Kwenda iki? Ah, ndabizi ugira inda nini, ni ukuba wihishira, reka tubyihorere ahubwo tujye kwicara. Omari, omari. Mama wira, oh ah. Abashinzwe umutekano muracyafite akazi. Akaho ubwo. None abagabo, abantu b'abagabo iyo basubiraniramo ibiryo, urabona ejo nibabura ibyo kurya batazajya kwiba abaturage? Kuko bashije mu mudugudu nzi ko aribo baba bafite amafaranga, buriya niwe uri kuburanira umuceri. Arawuburanira ku bwo awukeneye. Shehe, unsange mu rugo ndaguha ikiro kimwe cy'umuceri, n'ak'abaturage bose mwaje mwitabiriye inama, mbemera ikiro cy'umuceri, turumvikana? Kandi n'umunsi w'irayidi nzabamenyera kwa shehe, ndabona batifashije neza, turumvikana? Ibyo babyita gusahura urugo, ariko njye mfite n'ikibazo wowe. Urabisobanura neza, papa bebe. Iki se? Umuceri nkurya nigaramiye we. Si wumva papa bebe sha. Si wowe bavuze? Reka reka. Ni papa bebe uri hano. None si ibyo ari kuvuga ko ntabizi? Bivuze ko ari kwiyumanganya nyine, ntabyo azi. Nyihakana nyine, singeze mu byago se? Ariko si ubundi matiri, uratikuza utikuza udutiku twawe tudashira. Kuba naratwaye papa bebe, igihombo ufite ni ikihe, ko nawe watwaye gasipari? Ariko gasipa, urabona ukuntu angana, reba ukuntu kangana, reba papa bebe uburyo ari imbogari, ntabwo nabyihererana. Turabivuga. Ihe, babivuze ukuri, nimba ari bogari se yagutaye, ujye ukomeza uririre mu myotsi. Ariko genda, agasupari wararutanze. Uruki ibaze ko n'umugore wawe Clotilde avuze ko nta mari kurimo. Hari yanjye azayibona nimara kuyicurira. Ah, genda wicurishirize. Baturage rero, mugabanye urusaku, dore abayobozi twe dutegereje bahageze. Mudugu, urabona ko abo twe dutegereje bahageze. Ni karibu, ni karibu, ni karibu, mwicare. Karibu, mwicare. Mwicare, mwicare. Umva Jimmy, rwose uko twigenje, ino karitsiye irimo abantu b'ingoswi bagoswe. Ese biriya bintu twabibigisha bakabifata ko? Niyo wabasa amazi yo kunywa, umva, ntibayabona. Wategura ibiciro. Umva, ahubwo uhita unahwera, ahubwo wapfa ikibivuga ahubwo. Dutangire vuba vuba, ngende ndumva no mu gifu bitangiye gusona. Ko numva inzira yawe iregera. Ureba ahantu twari. Wagira ngo Ku murenge reka. Bita ruvuna wataka we. Mwicare, mwicare. Urabona, dore ni abangaba twababwira. Komera, komera. Komera, komera, bwana muyobozi. Se kugira ngo Se, uyu mudugudu wazaguza intebe nziza. Intebe zirahari, ahubwo twari Intebe ziraguzwe. twari tuzi ko ari buze umuyobozi umwe. Imisoro ya leta ubundi ijya he? Ibi birayirira, ntubibona se? Abaturage bacu, mutuze dukore inama. Aba ni ba bayobozi baturutse ku murenge nababwiraga. Uyu ni umujyanama ukuriye abandi mu rwego rw'umurenge. Turagira ngo twumve inama aje kutugezaho, tuzubahirize. Ni karibu, umuyobozi. Murakoze kunyakira, gusa ngewe uyu mudugudu wanyu rwose ndawunenga cyane, ndawunenga byambabaje gusanga utwana tungana gutya tudasiramuye. Ubundi mwebwe, ubundi mudugudu warisiramuje? N'imbere. Wenda mudugudu wanyu reka baserukire, ariko uyu muntu mwegeranye birasa nkaho atisiramuje. Ashaka abanyabugamba aho ngaho. Wowe waje uri umujyanama w'ubuzima muri uyu mudugudu, waje kubarura abishiramuye n'abatishiramuye, waje uvuga ikikugenza, kuko twebwe ntacyo tuzi. Icyingenza? Ikikugenza. Rata, reka nkwihere ijambo ugire ikintu babwira, kuko ngewe rwose nababaye. Bambwirire kegeye hirya se. Umuntu ugendana ifirimbi ntabwo bikwiriye, kuko icy'isi cyararangiye, kirangiye nimugoroba. Yego rata abayobozi, iyo ngingo niyo, bisiramuze bose. Yeee, wakumva usakuza ngo bisiramuze, ukagira ngo wowe umugabo wawe ntatunze igifirimbi, ariko tujye turwane. Nawe agomba kwisiramuza. Afande Gatuza afite igifirimi. Ntabwo wigeze wisiramuza nawe ariko. Nyamara abagabo b'inanga bafite ikibazo cyo kutisiramuza. Yego nibyo, abagabo b'inaha bafite ikibazo cyo kutisiramuza. Ubwo mwabimenye muri hehe? Bisobanuye ko muri indaya. Yesu we! Rwose. Indaya mbaya. Umva uwo nawe ngo aravuga, uravuga uvuga iki? Atavuga se ahubwo uravuga iki? Papa bebe baje kubafatana inshuro zinga Amazi. Yewe, ndumva umudugudu ari uw'abasifuzi gusa, bazane karere. Ubu nawe ufite igifirimbi. Nyamaze shaniya.